Reka ese ukunde bigeza gute? Guma aho ngaho wivuge. Simvuge. Kanze. Mfite ubwoba. Wigira ubwoba nyine, utavuga bakagufata. Reka sohoke mvugane, mbabwire ko utigeze ugira. Utume binjira. Ntabwo binjira. Aba hano. Mfite mukecuru. Nta mwana w'umukobwa w'inzobe n'umusore wigize ubona bacana. Mwiriwe bose, murabizi rwose tubanye neza, akazi ngakora neza, ndanubaha kandi namwe ndabubaha, ariko njye mfite ikibazo. Nowera yantumye mu mujyi, arambwira ngo uranyishyurira moto kugenda no kugaruka, ndamuhamagaye ndamubura. Ubu ibimaze kuba ibihumbi bingahe? Kimwe, 1000, 2000, bimaze kuba 4000 byose andimo. Njye ni ukuri, njye amafaranga yanjye ndayashaka bose. Nowera bamushimuse. Yo. Ese nyine nta kundi. Noneho reka mbe nsubiye mu turimo twanjye mu gikoni nari ndimo. Nuko Manudi. Karame. Ubutaha ujya ugenda gahoro, reka guhubuka cyane. Ndumva bose. Murakoze. Ese mama, kugeza n'ubu ngubu nta makuru yawe yarangiza. Mwana wanjye, kugeza ubu nta makuru yandi mashyashya mfite. Gusa navuganye n'ababyeyi be, njyayo ndabibabaza nti se ubu bimeze bite, ntabwo umwana araboneka? Barambwira bati ntabwo araboneka, polisi ibirimo. Ubwo rero nta yandi makuru mashyashya pe, ariko nyine mbona nase njye mbona bitamuhangayikishije, sinzi impamvu. Ese mama, mukomeza gutinda akagira ikibazo agapfa? Agapfa nyine. Oya we, ntabwo Imana yabyemera. Oya, njye nizeye ko ubuyobozi bwacu bukora cyane pe, araboneka kandi nizeye ko azaboneka ari muzima. Turabyizeye njye n'ababyeyi rwose. Iyo ubona Salomo ubona nta kintu bimutwaye, bivuga ko nibaza ko nta kibazo, kuko yaba yapfuye cyangwa se hari ikibi cyamubayeho banashyira n'umurambo hariya ku nzira abantu bikamenyekana. Mbese bamushimuse barifuza ikibazo. Nawe Sekunde ufite ubwoba. Mukecuru nsanze umbeshya. Ko ubeshya urabona nakubeshya kugira ngo ugendere ko turaziranye. Ubu ngubu reba nicaye aha ngaha kuva mu gitondo, nta muntu nigeze mbona uca gusa nkubeshye. Ka gakobwa nitukabona tuhita tukwica. Ubu ni polisi birimo, nta yandi makuru rwose nabo bafite. Mama agenda abona mutabyitaye. Simbashe kuryama na kimwe mbashe gukora. Twese my son, wihangayika. Mama nibikomeze gutinda gutya, njye nzabyigiramo kandi nzamuzana. Ko babirimo se uhangayikishijwe n'iki? Wowe tuza rwose. Nanjye ndatuje, ababyeyi be baratuje, nta mpamvu rero yo gusaragurika ngo ugende ubivange. Mama ntabwo ngiye ntuje. Niba mwe mutuje ntabwo ngiye ntuje. Ntabwo dutuje mu buryo bwo mu mutima, ndakubwira ko nyine ducecetse, hari ababishinzwe barimo kubikora. Chris, ihangane rwose, komera. Sibyo? Komera, Noella aracyariho, ntacyo yabaye, twumva. Inkuru mbi burya iramenyekana. Umwana apfuye twabimenye. Twizeye ko akiriho kandi twizeye ko azaza ari muzima. Sibyo? Ubwire ngo hari umuntu waciye hano wahaciye. Ibyo avuga nibyo. Se abatesha ibindi barazi. Ushaka kumbwira yuko twakwizera no mukecuru? Nimutanyizera se murabigenza gute? Ariko mukecuru ntabwo abeshya. Mukecuru sawa nta kibazo. Buriya Maruda ajya aba muzima. Nimba mbona atuzuye ahise anzamurira isukari. Oya, mwihorere. Aya makuru mwamenya. Ariko se bite byawe ko ufite parapara nyinshi cyane? Urabaza ibintu byinshi, watuje tukamenya uko ibintu biteye. Ntabwo kubaza byinshi ari byo bikemura ikibazo. N'est-ce pas? Reka mbe ngiye hanze. Umva, ibyo mwadusabye twarabikoze. Nizere yuko nta kindi kintu mugiye kuturushyaho muzana ibintu by'ubugoryi. Ubwo gahunda niyo. Nimuzanenguhe. Urabizi ndakara nabi. Nawe sha. Komeze nk'abari kuri telefone muri kuvuga cyane. Ni amahoro. Manu ushinzwe iki? Ubundi se wagwaje hano ryari haciye iminota ingana? Nari gukora utuntu mabuja hano n'isuku, nari ndimo nanjye gukora n'utundi hano imbere ku irembo. Jya ureba rero ibikureba. Uri kunyumva? Yego. Ahantu hose nzajya mbamagaza. Ntukajya uza ugenda nk'inuza wagira ngo uri imbata gake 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 paka uguye ku muntu. Sorry basi. Ca ugende. Ngoro boss nkubwire. Twero bose tuba turi abanyabiraka. Ntabwo twakomeza kwirukanwa mu tutari kureba. Ntabwo bishoboka rwose. Niwongera kumubona uzatubwira turahari. Hakoze shaka ko murambirwa vuba nk'ubu ngubu. Uwabahemba yavuga yuko abahembeye iki? Byumvikana. Ntabwo twakurikira umuntu tutareba. Tutazi yari. Birashoboka se? Wowe shaka umukobwa tuhamagare. Hari ikindi? Okay, you know what? Nubundi nimugende ndamwishakira. Ubundi se kumushaka ngiye byananira. Okay. Sawa. Ako noneho boss arambamba ndagatora bibi. Fisto, uyu mukobwa ari guhigwa. Umva, ari mu bibazo. Niba abagabo bari baje ngo gushaka ngo umukobwa uciye abumva barimo barabaririza nyine ahantu hose kugira ngo bamenye wowe aho wamujyanye. Rero nimba tumugumisha aha mama, nta handi hantu umukobwa yajya, nta handi hantu umukobwa yajya. Mbese nibamubona bakamutwicana aho ntibazagira ngo nitwe twamwishe. Bitekereza mama, ndumva icyiza bari abagabo ariko mbakurikiye bataragera kure. Ngende menye impamvu bari gushaka uyu mukobwa, bari gushaka no kumwica. Hakuye ko kiwigize ikihebe ukurikira abantu mbonye bameze kuri. No boss aranyica mu kajya ndamenya ndazibara mu nserekeza none. Hakundi nka karakabesha ubura ubu. Karwa ahura n'ibyago koko. Abasenzi nabo kubigira ku kindi kiraka. Ubundi zirabamuka. Ndimwongeramo n'abandi bantu ubundi muha yuko nishyira muri risk. Ikindi n'amafaranga aje gutakaza noneho urimo ndashaka irambisho. Hejuru y'akantu kangana gutya none se mama, reka tugende tumenye amakuru, tumenye impamvu barimo baramukurikira. Ntabwo nanjye ngenda mu mite mbiyereka, ndagenda makurikira gake gake ndagenda nisha mama, nukuri kw'Imana. Hishe nawe batakugirira nabi. Ndagenda kandi ntababonye twagunda bwo twarwanye bari abagabo nta mutima na muke bafite. Abantu bafata umukobwa kuri mama, wowe sigara umwitaho. Ntubiyereke. Ntabwo nabiyereka. Ntutume bakubona nawe batakwica. Ese ubwo nabiyereka. Umva we, ndashaka yuko urabona muri no quartier iyi ngiyi, ndashaka yuko nshakira umuntu yimenyereye A-Z uzurwa ku rundi. Uri kunyumva? Reka amagambo ubanza unyumve. Akambonera agakobwa, uretse ndaje nkohereza ifoto. Ikibazo ni amafaranga. Okay, hariho ibihembo bya miliyoni ariko binabaye na ngombwa yanarenga. Uzi iki? Uzi no quartier kuko niwe wamfasha. Wow, papa! Congratulations. Ah, papa Imana ishimwe cyane cyane. Ubaye biranejeje koko. Papa tubwire byagenze bite? Ndahera hehe, ni birebire cyane. Oya tubwire. Gusa urabona mama Isabelle dusanzwe dukorana, turaziranye, tugize gute, nawe rero yamamagara ambwira ati Salomo ndashaka ko kandidatire yawe iza. Wa, papa reka mbwe twende tujya mu ruzu runini, sibyo? Mbega akazi ubu binatangiye kuba uruzu runini. Kari gato ni ukuri. Uzajya urara mu byumba bibiri icyarimwe. Mwihangane sibyo? Nta kibazo. Baba. Yabaye. Nta kibazo. Ndi hanze nta kibazo. Gusa ngereka mbwira ikintu kinshimishije nuko bariya bana iriya fondasiyo nifatwa na papa bazaba babonye umuntu ubayobora mwiza, urumva imibereho yabo igiye kuba myiza. Ikihe kibazo se kandi? Umva twumvikane ku kintu, nta kibazo kindi gihari, kandidatire ngomba kuyitanga kuko mama Isabelle twabyumvikanyeho. Aya makuru ni meza, no gushaka ahantu nawe urabyumva akajya kwiserebera. Uri kubyumva? Kandi n'amafaranga narayabahereje. Sinayabahaye? Yes, narabahereje. Ariko se ruswa uri kuvuga ruswa ni iki? Ninjye umuntu wa mbere wabuyitanze se? Umva, izo 10 millions wowe zifate uziparitaje abo bantu uko ari batanu, umwe ebyiri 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 ebyiri. Sibyo? Kandi nibicamo ya ntimugire ikibazo. Ariko se umubona ngiye nabaho gute? Yes, ano mashuri arahenze muri kino gihugu, nanjye ngomba gufata kuri ziriya mfashanyo kirira abanyeshuri banjye n'abana banjye natwe tukabaho neza. Ibyo ntabwo ari ibintu bigoranye cyane. Umva, mu bintu byose uri komeza kumbwira ikibazo cya ruswa ntukinzanemo bana. Ntabwo ari ngiye umuntu wa mbere uzabitanze, nta nubwo nanjye wanyu muzabuyitanze. Ruswa igomba gutangwa kugira ngo ishire mu gihugu, nta kindi kibazo. Amafaranga nta ndabongera nta kibazo. Cyangwa umbwire nakoherereza. Uko byamera kose fondasiyo ngomba kuyobora. Wowe abanyamuryango genda ubanyuramo bakubita miliyoni ebyiri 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 kugira ngo bazabashe kuntora. Uko byumva? Ntabwo yari ruswa ariko mumeze gute? Ni inyoroshyo iyo ngiyo bana. None ikindi nubona ari umuntu ufite umutwe muremure umbwire tumukubite andi 200 cyangwa 300. Ntabwo ikibazo kirangire. Sawa, ubwo gahunda ni iyo ngiyo. Ubindi tuzabikora turi guserebura nyuma y'amatora abantu bari kumeze. Ah, ndakoherereza ya. Fondasiyo ndayibayobora nabyanze bikunze. Papa. Icy'ingenzi ntabwo ari igihe maze hano, ahubwo icy'ingenzi ni ibyo wavugaga. Si ibyo navugaga, si ibintu bisanzwe, hari ikintu kidasanzwe navugaga. Papa, rekera kungira umwana, kuko ibyo wavuze byose sinzi ngo amaruswa ngo sinzi biki, byose nabyumvise. Ese papa, ankubaza icyizere cyose twari twakugiriye Nako ntabwo twari twakikugiriye, twahoze tukikugirira kuva na mbere. Numvaga bariya bana babonye umuntu mwiza ugiye kubayobora. Ariko n'ubundi nibyo. Ugiye kubafasha. Ariko n'ubundi nibyo. Kumbe papa urantunguye. Nawe niyo mishinga. Umbwire ikintu ngiye kugusaba. Ngomba gukuramo kandidatire yawe. Nawe urumva nyine. Amen. Urumva ko ibyo bintu bidashoboka. Ntabwo bishoboka. Okay. Niba wanze gukuramo kandidatire yawe. Kuko papa, njyewe ntabwo nakemera kubona bariya bana b'inzirakarengane bayoborwa n'umuntu mubi nkawe ubafitiye ibyo bitekerezo. Ntabwo byakunda. Ikosa ni uko nabimenye. Rero reka nkubwire, niba ubyanze byose wavugiye hano kuko nabyumvise, icyiza ndabibwira mama Isabelle. Unguki? Nowera, umva. Ahantu muvuye mu bitewe no gusubira umukobwa aciyeho arimyoje, nawe uraje aho ngaho ndabona uri kwifata amapfubyi ubaye iki? Manowera, ubwira ibibaye nawe wakwimyoza. Ese undagiye? Aciyeho wowe nshyagiye ngenda kuri fone, ndagiye mpagara hariya ntagiye kuvuga, ndakubwira abanyamuryango uri kubyumva. Ndi kuvuga nyine ukuntu abanyamuryango nabahaye ruswa kugira ngo bazantore, kandi ko niteguye kuba nabongera ndi kugira ngo bakunde bantore. Kumva umukobwa yari ari kunyumva. Uvuze ko Nowera arakumvisha? Aranyumvise. Noneho uretse kunyumva si cyo kibazo, warabinyibwiriye arambwira ngo nimba ibyo bintu ntabihagaritse arabibwira mama Isabelle. Wow. Yes. Numva ukuntu ari umunyabwenge, ahise ambwira ngo kugira ngo atabimubwira nuko nkuramo kandidatire yanjye. Kandi uwo mukobwa uramuzi, niwe wamwirereye, nta mikino agira. Noneho na mama Isabelle, ibyo bintu biramutse bimugezeho, uramuzi ko akugendera ku murongo, direct nahita mvuga. Ese Sardo, uzatanga kandidatire ryari? Mama Isabelle yambwiye ko igihe cyo gutangira gutanga kandidatire cyageze, umva ko ngomba kuzitanga mu ba mbere. None se abo bantu bahaye amafaranga bayagusubiza? Ariko ubu wagureza amafaranga muri kino gihe wayamusubiza? Ampulisi ari ruswa, maze bari kumwe mbongera ndi gusugumva bayansubiza. Umva nkubwire Salomo, kandidatire yawe ugomba kuyitanga kandi ukanatorwa mu mahoro. Nuse ugumva amahoro ari ayahe? Nawe yarangije kubimenya. Kugira ngo ibyo bintu byawe byose bikorwe mu mahoro, bigomba gukorwa Nowera adahari. Salomo, katureke kujya mu magambo menshi. Mu gihe ibyo byose bizaba biri kuba kugeza utowe, reka Nowera tumwigizeyo.